Mu byukuri urebye situation cyangwa se emplacement géographique ya Mushaki ukareba kuntu imeze ibyo uvuze ni ukuri uwafashe Mushaki nta kintu abadakoze ngira ngo aho imbentu rungu umwanya ihagaze mu musozi musimuzozo wa muremure kandi aho ngaho mu byukuri bo urebye uri kureba kiroce hasi uburi kure uri gukontrola byose ibi ura muhanda wose mu byukuri umuhanda wa ngiramwa mubizi ko muhanda wa uri abakiro rigo urafunze umuhanda wa Mushaki urafunze umuhanda wa uva Bukavu urafunze bivuga ngo uyu mwanya leta aho M23 ari fite usibye mu isake honyine mu isake muziko M23 amaze mu minsi ibiri irahatanga irabate none nta kibazo muri espace duhaya barundi ntago sakirimo nta kibazo ariko yari yageze mu imaze mw'imisi ibiri uyu mwanya rero wenda konagira wenda pour clarifier quelque chose ntago ibintu bintu bigiye gufunga zone no abaturage bose baba abaturage bo mu isake baba abaturage bigoma baba abaturage bari hose ils sont libres toute la population est libre nuva ngo imihanda irafunguye funze gusa kubanze imihanda ifunze kubanze ndavuga abasirikare abamercenaire abarundi barwana abaturage bari bose bavigoma ujya guhaha mu Bihambwe ilo libre circulation nta kibazo rwose ujya guhaha ikiro rigwe igicanga agenda azana imodoka aramanuka niko yo inventory ikoze niko iteye ujya guhaha irucuro nta kibazo leta nifunye imihanda kugira ngo yerekane amahanga yose ko amahanga byose munsi yamaze kubyerekana ku mugaragaro ko mu byukuri ikise kitijya ari akora noneho mwabonye ko no kwiyamamaza kwe yatangiye kutwita ba leswayirifone mukurikije amagambo kano kanyu umugabo witwa Magloire Paluku amaze gushira hari amaze kuvuga pourquoi ne pas négocier parce que c'est la population qui souffre abaturage ni bari kuhagwa bariho barapfa abaturage bari kwicwa n'inzara abaturage bari gupfa s'il vous plaît pourquoi le gouvernement de Kinshasa ne peut pas négocier avec les M23 ou quel que soit uko bamaze kose en paix de mon pour ne pas encore être nous kuba ngo imihanda irafunguye ifungure ku baturage bose usibye abanze ariko kubanze umuhanda ufunguye numwe ni kivu umuhanda ufunguye numwe ni kivu undi muhanda wa none waba ufunguye gakye nabwo bitari cyane ngira ngo ufite abantu bakeya ni kirere ariko nacyo nibaguma ku kuko mu byo kanyuka maze kuvuga munyakuba kanyuka maze kuvuga avuze ko bari ku bombarda mu misozi ya Karuba bakabombarda Kagundu n'ahandi hose hakikije kandi le M23 a l'obligation de faire taire ses armes ni goma niba bizana nabi kwinjiramo M23 murabizi bari abasore n'inkumi coup de chapeau kuri bo kwinjiramo ni tik siyo intego ni ikiriki ni ukurengera abaturage kandi umuturage wese wo muri Congo wese urengana wese ila droit yo kubaho M23 niyo mpamvu iri hariye bravo yes sir cyabenge na gushimira kuri space ufunguye kabisa ya morale Joe kabisa uwo mugabo cyane kwe kubishimirwa ko ibintu biba bikenewe cyane nanjye ni insinzi ikomeye cyane kuko
abantu bari guserebura muri yo wishimye bawe morale bakubise ahantu bakubise adu yirutse kwiyimishwaro mutima umuntu aba yumva yishimye ukumva waseka buri kanya bitwenge ari byinshi iyo operasiyo kabisa ni iy'ibihe byose ari operasiyo y'abanyarwanda bavuga ati ngo operasiyo kitona n'izi ngizi bajya bazongera mu mateka kuko hari umurundi ari kwiga isomo ari kubona ko kurwana atari ubwinshi kandi abasore bacu n'abakuru bacu bafite isezerano hari abafite icyo bahetse cyo bazashira hasi isaha n'isaha iyo bizaza kuko insinzi barayihorana kandi nta kizatuma batayigeraho igihe cyose bazaba bafungura umututu so rero njye nari nzamutse ngushimira ariko nabonye ari abintu keita atangiye gutabaza monisco kandi ari mu marembo atari gutabaza kwe ntacyo bitanga kuko umututu hari wafunguwe imbunda ziri tayari ni ugukubita amaka ikindi murundi ari isomo agiye kuhabonera ndumva yarayobye katuraho bizagana ariko wenda kuri ese bari gutaha umuganda waracyahari ariko murundi we agiye gukubitwa mpaka yirukanse cyangwa se amanika amaboko nk'uko babikoze uyu munsi morale ju tuyikomezanye nkaba ngushimiye space wafunguye murakoze cyane ok merci beaucoup space bo ndatashe bo ndeba kuri ndi kureba amakuru yose mbona nta space ihari ndavuga nze wenda mu nibura mu isaha imwe cyangwa isaha imwe n'ishya n'abamfite twaganira nk'abasangirangendo diku ntago uyu munsi niriwe mbabwa nari ndimo ndababwa ndasohoka ryari ndataha ryari ngo njye gusangira n'abandi kuko iyi nsinzi mu by'ukuri ntago ari insinzi yuko twafashe igigoya ni insinzi yo gukura mu kangaratete abantu bari bamaze imyaka n'imyaniko cyane cyane ko hari ahantu n'abaturage ubwabo n'abaturage bari babashyigikiye bari bashyigikiye leta n'abanzi mu by'ukuri nabo bamaze kubinugwa kubera ko hari abasirikare batari munsi y'ibihumbi 8-10 kandi batagira itegeko na rimwe ribabuza gukora ibyo bashaka niyo mpamvu rero ngira ngo bike wakomeza then tugakomeza na Chantal urakoze rukaka iminsi myinshi naguye gripe muranyihanganira iminsi myinshi kabisa nari ngukumbuye bano basangiye ngendo nari mbakumbuye uyu ni umunsi w'insinzi tugomba kwibyina tukishima nimba ni ukuvuga ngo agace twafashe uyu munsi twari tugakeneye kuko hari byinshi kazatugezaho ibyo abantu barimo bagenda bavuga ngo bafashe goma ngo bayivamo burya si buno burya si buno icyo cyo bagomba kugishyira mu mitwe yabo bashoje urugamba mu nzira y'amahoro ariko ndaza kubaza akantu ruka buriya ntihari igihe kizagera ko Felix Kisekedi atubwira ngo tunegosiye natwe tumwangire twange kunegosiye nawe kuko tumaze azabivuga ryari ko atakiri perezida azabivuga rya umuntu ugenda akakwituma mu gihuru ari umuperezida utagira imodoka muramba barawenda nkoresha ijambo ribi ariko kwituma ntabwo ari ijambo ribi murakoze nta perezida umurimo ntabwo byararangiye perezida wacu ni bisimwa sesone egiserense monsieur bisimwa pa otire shoze umugabo w'ingabo ni makenga ibisigaye ntabyo nzi ngewe nzi bisimwa niwe mutabazi ni generale makenga afande niwe nzi nk'umutabazi abasigaye je m'en fous nta kunegosiya ubu ngubu ngiye ndimo ndavuga ngo bizagere igihe tuvuga ngo nta kunegosiya kuko abaturage bonyine barabihamya ni abagabo bo kubihamya aho emuventuriri abantu bazi uburyo babayeho abantu bazi uburyo bishyira bakizana batakubajije ngo ese ngo uva hehe ngo iki akarere bagizemo imyaka nta muturage uraharenganirwa ngo urasa gute urasa n'abapfureri urasa n'abatutsi no igihugu kirimo amoko yose
igihe kirageze ko tuba fiere yabo turibo tukavuga ngo turaba tutsi bisanze hano bisanze hano kandi ubututsi bwacu rero ntidufite kubwikuraho namba tuzabuhagararaho.